Yeah, you back again. Sunlight boys, Kevin. I can live and die for you, my baby guy. Nzakujyana iwacu Rwanda, nkwereka ababyeyi, inshuti n'umuryango, nkwereka amaniga, mutembereze mu kirori, twibere muri swaga. Sunlight iwacu muri city, nkwereka aba baby banyonga, bamanuka bashakinga, baby guy. Sibyo gusa, utembereze I Nyanza mu rugari, nkwereka amateka, intore zitarame, abari baguha ibisabo mwari. Tuza nuze dutunge dutandukane n'abanyamashyari yo. It's a boy Rabaganda Premier. We got power in the press. Nicha my brother in high. Yes, yeah. Anyway, nook. Yes, amahoro y'Imana mwese mwese mukurikira BTM TV ngushimire cyane wamaze gukana subscribe wowe utarayikana niko kanya keza kugira ngo yikande ubundi biganiro tugutegurira. Ujye ubasha kubona bikimara kujya ku rukuta rwacu uri muri diaspora mu bice bitandukanye ku mugabane ku migabane itandukanye nawe nguhaye ikaze kandi mbashimira umusanzu wanyu ibuka usige utanze igitekerezo cyawe kugira ngo tuzagishingireho ubwo tuzaba tugiye gukora ibindi biganiro bitandukanye kuri uyu munsi ndi kumwe n'itsinda rigari narakubwiye isi nta kitakwigisha nta na kimwe ushobora no gushaka amajagu kandi kumwe n'umusore mwamumenye cyane asobanura amafilime nubwo mu muryango wa Yanga cyangwa se Junior giti kimize imirefu cyangwa se Sankara hose tu no muryango wihimbi isuka y'umunwa tu urayihira ariko kuri uyu munsi reka mbanze nkwakire wa mugabo muraho neza bimeze bite bimeze sawa ndagira ngo winjiye muri ryajwi tu ko nabiretse warabiretse kwerekyo umunwa waraguhombe oya ni waraguhombe chake mashagu narakijijwe nokuvuga ngo hare warukiri mu byaha eh hari nakoraga amabara bivuze ngo basobanuze amafilimi bose nabakoze amabara nawe nunze urutoki buri muntu kugitike ariko hari byo nabonye bitajyanye nyine ndabireka yes nazo bikata komeza Komeza tugende shaka tugende none abadukurikiye ninde nyirizina twakiri ni Mwungura Claude uzwi wari usanzwe uzwi nka Nkongoro Rabaganda Premier it's a boy Rabaganda Premier we go power in the press nica my brother in high yes yeah anyway nuko nubona ari we ari ku bu ngubu nyine yes ashiwe ese zira turi mwazikura gahe umva bikuje ese gare we kuko tukarwa ari nkuzo umva bikuje umva bikuje so harya Yanga muravukana oya umuvandimwe wanje mufata nka bro wanje kuko twarakuranye kuva nyiri umwana asobanura ngende umunyeshuri nkava ku ishuri tukajyana muri sede yagiye gusobanura muri sale nanjye binjyamo gutyo ngera nanjye ndabifata ariko twabanye ndi umwana ndi mu myaka mike cyane mbikuriramo tumaranye nk'imyaka nka 15 ndakeka yego so urugendo rwawe rwo gusobanura filme n'icyatumyuza kujya gukizwa ntago ndaza kubigarukaho kuko asiye kitwagendereye uyu munsi byaje bite nsobanura narangije kwiga mita mbijyamo mbona mbikunze mbyishimiye mbikora w'igihe gito ntago nabikoze imyaka myinshi nyuma mbona buriya abastari hari ukuntu babaho bigoye kugira ngo babe basatira ibijyanye n'agakiza ukisanga uri mu bakobwa mu mayoga mbese ugasanga agaciro kawe karagenda gatakara nk'abakobwa aryamanye nabo nk'abakobwa huye nabo muri icyo gihe bangana iki ugere nk'ijanisha oya oya urubatse ndabizi wenda ndabyumva ugasenya ariko nta nubwo ari kukumenesha ibanga ariko ari abo mwahuye oya nago babura cyane ko biriya ni ibintu wisangamo ugasanga byarangiye nyine ukabyisangamo ariko iyo ukijijwe nyine ubukijijwe urabiranye eh bantu businayisiga eh ubu bari ibindi bindi kabisa kandi nahisemo rimwe nta wundi numwe by'umwihariko ufite nk'abana bangahe hanze hanze nta numwe aho wabyaye mbere y'uko ushaka oya nta numwe
byose wahitaga gahunda. Sinzi ukuntu Imana yabigenje yarabindinze. Uri umupapa n'umugore n'abana bangahe? Ntago turabyara ni vuba hangaha tubikoze urumva. Ntago turabyara ariko ntago ari kera ni vuba. Kaya ngo ukore ubugize gutyo uravuze uti ndemeye nubwo nabigiye muri bingi ariko mfasha umwanzuro mvuyemo uragira uti fata kabisa ndavuga nti ndawufashe nzashakira ahandi. Aje washize igihe kingana iki ushinze urugo? Ni umwaka naguruzura. Ni igihe gito. Muri ndahamya ko byanze bikunze hari ukuntu uwiteka agiye kubigenza. Ntago neretswe. Ntano gusa si biraho hafa. None ukurikije ukuntu washinze ivi. Eh. Urumva zaza ni umukobwa ni umuhungu. Aya nagomba kuza ari umugabo. Eh. Ni umuhungu. Wari ivoge. Sha ni umuhungu. Ya. So n'ubusanzwe kuri uyu munsi nsanze n'ubusanzwe wibereye kumwe n'inkumi. Nundi mushinga. Urashaka kuba muskwati wa mugabo? Oya. Ni umwe sinabivuze se. Ahubwo aba ni abakobwa beza bari muri ni kampani ubu ngubu nakoze yindi yo ijyanye n'abakobwa bajya mu mavideo mu mafilme gukoresha muri publicite z'ibyapa nk'imisatsi n'ibindi. Urugero nari ntanze hari n'ibindi byinshi. Hari abantu bakeneye abakobwa bakoresha nko mu madesigner bashaka kwamamaza ibikorwa byabo. Rero bagakenera nk'abakobwa bagasanga barabirukaho ubu rero twabibegereje. Ni company? Eh. Biratandukanye gute n'icuruzwa ry'abantu? Oya. Eh. Hagize n'ubijyamo twaserera baba bari kuri conditions zidasanzwe. Ibi ngibi ni ibintu biri serie bitandukanye. Ni nk'uko mbere wumvaga ngo umuhanzi ngo umuntu ugiye mu bintu byo kuririmba aba ari ikirara, ariko ubu byabaye akazi umuntu araririmba bikamutunga. N'ibi ngibi ni ibisanzwe. Ni ukujya muri video tuvugana n'umuhanzi, umuhanzi akishyura abari konti yishyuriraho, akishyura umukobwa abakobwa yashimye bakaza bakajya mu ndirimbo ye kwaba ku kubaririmbira mu ndirimbo z'urukundo, mu ndirimbo bitewe n'indirimbo yariyo. Ubu sinshatse gukodesha abakobwa byibura bankinira filimi nabwo wabamo cyazi gatandukanye. Ibijyanye nabo njya kubandika njya kuba akazi. Nababwiye ko ibi ari ibintu by'akazi ntagari kwiyandarika. Ndamutse numvise ari wavuganye n'umuntu inyuma y'akazi nkumva hari ibindi byajemo byakururukururu bibi kibazo ngo mitamuhagarika nta no gutinza kuko abayisha akazi. Abari gutanga n'izina ribi. Bivuze ngo icyo gihe agenda ya akoze amahano bifatwa ko ari bya ya kampani bikumvikana yuko ari amahano. Bayita beauty y'abakobwa beza. Beauty what? Beauty girl company. Ufite ubuzima gatozi se? Okay. Kugira ngo umuntu aze muri iyi kampani bisaba iki? Bwo abakobwa baza cyangwa se nimba ari n'abakobwa gusa ukenera, nimba ari abahungu n'abahungu nabo baba barimo? Yego. N'abahungu baba bahari. Bivuze ngo umukobwa biterwa iyo tumukoresheje ibizami akemerwa akabitsinda ajyamo turamwandika akabasinye kontra yuko ari muri Beauty Girls Company. Bikemerwa ko arimo nta handi abayemere gukorana nawo. Ntago umuhanzi yemereye kumuhamagara ku giti cye ngo badiringe. Ntago umukinnyi wa filime yamuhamagara ngo badiringe. Bivuze ngo uvugana na nyiri kampani mukavugana ibisabwa mwakumvikana, umukobwa akaza bakakugeraho. Ntago ari bya bindi ngo duhereze ngo uhereza ngo itike ngo ibiki. Oya, tuba twavuganye ukishyura abo ukeneye bakakugeraho. Baba abakobwa batanu, baba icumi, baba makumyabiri, baba umwe wo kuririmbira, biterwa uko bashaka niko ubabona. Ubu se hari umuntu akubwiye ati n'ubusanzwe ni kampani nta mafaranga mukeneye, noneho njye nkeneye umukobwa uraza akirwa nshimisha gusa tu? Ibyo ntago tubi. Ntago mvuze kugira ngo wenda baryamane. Oya, ibijyanye. Sa mafaranga se? Oya. Ibyo ngibyo abagiyemo gucuruza. Naba ncuruza abakobwa kandi ntago mbacuruza. Ni akazi duhuje nk'uko umuntu avuga ati ngiye gukora indirimbo, bazajya banumira ahantu runaka banyishyure cyangwa se
ABCD ibintu byinshi nzagenda ninjiza bitewe hari umusore w'umukongomano uherutse kuraswa agerageza gutoroka abandi bakobwa batabwa muri yombi nyuma yo kubahawa amafaranga ndetse bakanasinda ariko bakemera gushyira bimwe mu bice by'ibanga byabo ku gasozi ibi ngibi ngo bazashobora kuza ntibashobora kuzajyanwa muri aya mafilime cyangwa muri kubyina bakabasindisha bakabategeka ibindi bakavuga ati turabahaba naya ugasanga mwisanze muri ibyo na mukobwa wo muri kampani yanjye wemerewe gusinda mu gihe agiye mu kazi nta nubwo yemerewe gusinda usibye nibyo bivugo ni ibintu bitandukanye reka nze ndaje ndebe koko kubyina koko ari ibyawo mumbabarire mwe mukurikiye iki kiganiro ini BTN TV Nawe nako navuze ku manso. Ariko byanze bikunze hari scene zageraho agakina ko bakubita ibuno. Aha kugira ngo yego ni ikiganiro nanone kimwe cyo ni ikiganiro. Icya kabiri n'abadukurikiye turaza kubasigira contact number kugira ngo uzakenera kubona uko umukobwa w'uburanga wo gukoresha muri video ze ariko bitandukanye no kutaba yakonona umuntu gusa ni benshi okay uratubwira umare ubukampani gizwe n'abakobwa bangahe ubu ngubo ari abakobwa 10 ariko hari nabandi tukiri bari kiri mwigerageza ese igerageza ribera herikorwa rite baraza nyine ku cyicaro kuri company bakaza iri hano ikabuga bakaza ku muhanda w'amabuye bakaza tukababaza ibibazo babitsinda nyine ubwo n'uburyo bazitwara bakumva condition baze bazazishobora bakemera nyine tukabasinyisha bakumva harimo imbogamizi ndabanza nkababwira nkababwira ko atari groupe y'ibirara ahubwo ari akazi kaduhuza ubwo ntago ndi muri babandi urabizi mukora mu buryo buri office urabizi ikindi ntago ndi muri babandi ba profit abana babakobwa kugira ngo babakoreshe none ba profit nashaka umukobwa muhamagare ngo ngwino ndebe oya muri aba bose nta numwuzi wanje fite umugore umwe so munyemerere tugagira abana babakobwa Nako bashiki bacu ntagara abantu ndabona uri umwana n'uri munsi y'imyaka 18 ariko munyemere twegera aba bakobwa bo buranga bashobora kuzagaragara mu mavideo cyangwa ushobora kuzifashisha muri filimi yawe munsi kuwundi nabo batubwire ndetse banatubwire icyo bigiye kuri bano bakobwa bashyize imyanya yabo yibanga hanze n'amafaranga ese bo babikora meze bite meze neza urakomeye cyane bakwita Winter Grass Grass ufite imyaka ingahe 23 Niwe mukobwa uvugishije wemeye kuvuga imyaka kuva navuka nabaho nitwa nje eh wowe bakwita Sandrine ufite imyaka ingahe wowe eh ndumva tungana oya ya nyine ivuga 23 nase mwe muri impanga oya wowe bakwita nitwa Cynthia Cynthia ah ufite imyaka ingahe Cynthia konde banaga huko ngumba numese nkuvu nkuje umaze kurya agaserera kahubwo ufite imyaka y'ubukure Ingaya imyaka y'ubukure irumvikana iyo umuntu ayivuze ahita yumva y'ubukure 19 18 oya 22 yego 22 yes ni groupe ya murekago y'abakobwa beza ariko ngo harimo n'abasore bakaba baje ku rugamba rwo guhangana n'abasore n'abahanzi ndetse n'abakina amafilime bashobora gushaka baba abactinga mu bikorwa byabo bakababura ariko nabivuze nakazi ahangaha baje bakumvikana na kampani amafaranga ari bujyemo nta nubwo ndi buyabaze pe cyangwa mbaze ngo buri wese acyura ngahe essentiel nuko ari akazi kagutunga cyangwa se gatuma ubaho udasabirije cyangwa se ngo ugende ujye kwicuruza ibi byakujemo bite kumva ko wajya muri iyi kampani igitekerezo cyaje gite icyambere nuko ubu bishoboye iyo kubyina uriyizeye nyine aho ngaho reka mubwire nago riga nago nyine clip cyangwa ahandi hose ari ukubyina birenze ariko hari scene igerwaho ikakenera kubyina kubyina nyine ntuse hano ha muntu utaba ese mico ntiyakoze ngo nyonga ni ari niyo ari mbyo ngo nyonga cyangwa ngo igare uburyo nawe riragare nzabona uri mvugute azari nyonga
Ukani chuchu mukana bichiari. Okay, nini kubdina biterwa. Kubdina urabishoboye uzikwa actinga yuzikwa actinga nini ubishoboye. Igitekerezo cyakujemo gite. Njewe nyine babingishijeho barambaza nimba mbishoboye bambira condition zose ndavuga nabishobora cyane yuko nyine nari numushomeri nicaye wacu nakintu nari mfite nkora burya nyine nabyo ni impano nta muntu ntago umuntu wese yabishobora ya rero mu gihe udafite ikintu kikwinjiriza muri ako kanya ni impano yakwinjiriza yakwinjiriza ibi byakurinze iki bwo company imaze mu gihe kingana gute anago nyimaze mu gihe kinini ariko nyine bitewe n'uburyo dukorana neza kandi twubahana twese bikurinda nyine kujya mu bintu byinshi bitandukanye bya nkibihe bitandukanye bishuko byibishuko nyine udukeya ubukeneye two kwifashisha mu buzima bwawe busanzwe uratubona hanyuma ugatuza n'icupuka ryigurira kinawe inzoga none se hari inzoga mvuze ndavuze icupa ry'amavuta yo kwisiga bavazerine muganga sante okay menyereye nyine iryo jambo ngicupa ku bantu nyine banywa inzoga ubu bukare mvuze icupa tusinywa inzoga nta nzoga navuze bukare ari kumbwira ihenesi niko hari abana bo bakobwa urwego rw'ubugenzacyaha ribu buherutse kwerekana ibyo bari bakurikiranyweho iyi nkuru yaratrendinze cyane warayimenye se narabimenye gira ikintu ubwira abadukurikiye unatubwira icyo biriya byagusigiye ugire n'ubutumwa ugenera abandi bakobwa ikintu ngiye nabyigiyemo nyine na ni byiza gushaka amafaranga tukayabona ariko kuyashaka mu buryo bubi bwo kwiyandarika kwishyira hanze ntago ari byiza ku bana b'abakobwa nkatwe tuba dukeneye amafaranga yo kwifashisha mu buzima busanzwe ariko ntago ari byiza ngo buri wese uje yaduha tumugende twirukanka tutabanje kureba no gushishoza gusa njyewe kuri bari abakobwa ntago bari munsi y'imyaka 18 babikoze babishaka kandi babikunze ntago bari bafite ubwenge bwo kubikora ndakeka ko buri wese nyine akora ibintu ashaka bitewe gusa ikintu nasigira ubutumwa ku bana b'abakobwa bakiri wenda mu rugero rwanjye cyangwa n'abandi bakiri abakobwa haraho ugarutse ku myaka mbere yuko tujya kuri bwa butumwa bw'abakobwa bagenera haraho ugarutse ku myaka uti bafite imyaka y'ubukure uvuze ko batakagombye kuba baratawe muri yombi oya ndi kuvuga ngiye ku mwana w'umukobwa kuva ku myaka wenda 12 ubuzi gutandukanya ikibi n'ikiza icyatsi n'ururu icyatsi n'ururu noneho kuri leta ho babifata nko ku myaka 18 ngo niho uba wakuze ariko ubundi umwana amenye ikibi n'ikiza ku myaka 12 nashatse kuvuga ko bariya nyine nabonye ngiye ari bakuru nabonye ni ibintu babaganirije nyine barabiganira babifatira n'umwanzuro babikora babishaka ariko nyine ntago ari byiza kandi ntago ari byo urubyiruko rwagakwiye gukurikiza ubutumwa wagenera abandi bana b'abakobwa n'urubyiruko muri rusange rega buriya ntago ari abakobwa gusa n'urubyiruko muri rusange nabagendere na kwiyubaha no kwihesha agaciro okay baje muri company urugero ndi umusane ku studio muzigo ndawumenye hariya abuze none reka njye gushaka abana b'abakobwa bo baranga bazatuma n'abakurikiye video babarangarira cyane cyane YouTube niyo bahanga amaso ati ama views azamuke akakubwira ati ndaguhaye amafaranga nishyuye company ariko set nshaka gukora niyo uri bukore akakutegeka kubyina tu gurutyo kubyina gurutyo bishatse kuvuga gute wende wambaye boxer gusa cyangwa se nayo ntayo ego ko sa amafaranga se si yasohotse oya njyewe ego ko kandi inote yafashe kofi idakunjika agakuramo ibyo ati pare metoka hereza hari wabigenza ute oya ku giti cyanjye wenda ngiye ku giti cyanjye ntavugiye abandi kubera ko buri muntu wese aba afite ukuntu yumva ibintu ngiye ntago nabikora pe twanegosiya buri wese ntabangamire mugenzi we
nkakora ibyo numva nkunze kandi nshaka nawe nyine bimunejeje bitavamo agashaka abandi ababikora baba bahari ababikora baba bahari okay njinze nkavugana na company nkaho ndi umuhanzi nshaka abana bazanginira cyangwa se bazactinga muri filme ariko ngamije kugira ngo nkujyane wange nkabwira ati ngende naguhana andi mafaranga aya mafaranga wayakatira aya mafaranga nayanga pe kubera iki kandi ikitumye iri muri ibi urashaka amafaranga nanjye icyo ngiye kuguhana amafaranga simpapuro umva na mbere yuko tugera muri company tuba twaraciye muri byinshi rero nkeka ko amafaranga aje mu buryo bubirega nta n'ikintu kugezaho abameze nkavumya guca mu myanya y'intoki agahita agenda nago menya se ngo nyakoresheje iki ubwo se tudashobora gukora ni iyi izo zo kubyina wenda nambaye ubusa nyine seti z'urukoza soni izarizo zose nawe urazumva umuntu mukuru zitarimo indangagaciro nago ngiye nasikora none se uwaza akakubwira ati ndashaka kuguha amafaranga ukakitinga ariko ngiye none nateguye filimi ya prono mu buryo bwera akakubwira ati ngiyeho amafaranga munsi ahangaha ntitugaragare ngo turi kuri kamera urumva ntituzise abantu bagenda bakagiye ngo ariko bigiriye kuba kwa kundi ndabeshya se turi bakuru twese filime za prono mu Rwanda ntago mbizi nimba zikinwa ntago mbizi pe n'ubwami niwe mbyumvanye uwaza se akakubwira ati ndakwishyurira visa ariko filime tugiye gukakinga niyi ufaranga ntacyo nakubwiye ngo isoni zirisha uburozi ariko ntutubeshye kabisa njye ndi honesite ntabwo ibintu byose by'urukoza soni ngo ni gushaka amafaranga ntabwo byatuma njyewe niyandarika ubutumwa noneho ku rubyiruko rw'abana ariko hataza kugira undi ugendera ku byo wavuze mpamvu ya mungu ugerageza kumbeshya ndamuha amajagu ibyo kubyina bibemo ashaka karimo k'amaboko ngongona feri muze porodagishoni impamvu yawe ariko amafaranga reka ubwo bavuga amafaranga nanjye mpagaze hano kuberayo amafaranga nyine tuba tuyakeneye twese erega niyabeshaho umuntu ubutumwa ugenera abandi bana urundi bumva ko bashobora gukora ibintu bigize ariko bagamije kugira ngo ubone ayo mafaranga nabagenera ubutumwa bwo kubabwira yuko nyine ntago biramba iyo ugiye mu ngeso mbi hari igihe usanga wangiritse n'ayo mafaranga washakaga ntuyabone cyangwa ntuyarye neza ugasanga nyine ugize ubuzima bubi washakaga ayo mafaranga urakoze cyane harya ni Sandrine ndashaka kugira ngo abadukurikiye muri kano ka mwanya ubanze ubanyerekera uburyo icyo uzakitinga muri indirimbo mu buryo umwe cyangwa ubundi hoya oke ubwo akazi ntabwo none si indirimbo ko biterwa n'iyo ari yo n'uburyo uri bwagitinge aha ubu tugiye kugenda mu ndirimbo ga rera koko mwoka byara mwoka none se erege n'ikiganiro cyo ni kimwe ugiye kutubyinisha nicyo kibazo ntago nge ndi bubyine wowe uri ibyinana kugira ngo ndebe ko sibyo se ntago ari byo ake reka tugende muri aka karirimbo kuko erega bazaza kugushaka nibo bakora izi ndirimbo sibyo se ariko ni ikizamuri kuma nawe nyamara byanze bikunze iyi kampani yagerageje kuri nta kibazo cyayo ariko ugiye kuzana ibintu by'indirimbo kandi turi muri interiviyu nta bintu by'indirimbo turi muri interiviyu impamvu z'ikiganiro ni zimwe hari ikiganiro impamvu y'iki kiganiro ni imenyekanisha bikorwa sibyo iyaba atari impamvu z'iryo menyekanisha bikorwa mwagombye kuba mwanigumiye iwanyu nta n'impamvu zo guhuza imbere ya za kamera ubwo rero kumva ngo ariko ngo ni interiviyu njye mvuze ngo papi njyewe ni ngimbwa
nkavuga ko ngiye muri interview kandi akazi kanje nahitanza nkayimanuka nkavuga ati dore ibyazi ha ibitondoro ndabimanutse mpamvu ya mungu none wowe uravuga kuzajya muri video mu ma clip videos ariko ukavuga uti kugiye kutubyinisha nge sinkubyinisha ariko urabyina tu kugira ngo ndebe koko kuzabikora rubonesha kuri kamera ndabeshye siyo ko nzabikora banyize ikizere kiraza amasinde wasanga utanabasha kwihina ariko ibikorwa nibije hanze ku karubanda mvuga nti wowe ushaka abakobwa bakubyinira muri video cyangwa ufite isoni oya nta soni okay rimwe kabiri gatatu twagiye mamu yamu yini ndirimbo cyangwa aha Oye la gua, la gua la kumasu. Itu mana? Sap. Hati mana gushaka na manti zwa mukabaris. Oye, utu mari turafun. Manti tu kwako zwa diwa shaka na manti. Aha, naribi. Yele kana mafuranga tu kwaza yashaka. Mfawe. Bana tu bia tera hepo hari gishang. Uwa binani ya kubjina, mushakira marijago. Aje. Bega, nago byoroshye. Mhm. Ngaho twagiriye. Ukubite. Cyangwa uhindukira barebe, uhindukira gutyo, gwira ku kamera. Hindukira barebe. Hindukira duhagarare gutya. Bazo kubitire za pass. Mamo yamu. Yes, ntabwo byabaye. Yes, ni BTN TV. Wibuka kandi subscribe ndetse na comment nyamuneka. Ndashaka kugira ngo umbwire kuri bari abakobwa bataye muri yombi. Wewe wabigiye hiki? Umusaruro witeze kuri iyi company bwo nubuhe? Abakobwa ikintu nabigiyeho nuko ugomba ahantu hose ugomba kujya ugomba kubuzi ikikujyanye nibyo ugiyemo kandi urishura ko ibyo koze bishaka ngo ingaruka zavamo zose bazirengera. Uba kuri social media? Hari ikintu bita Slay Queen. Ukizihiki? Jambumva. Sirikwin. Habu zini bande. Tireyse ari Shadibu na Brasiora na Strawberry. Nkabo nyine. Nabo ni Sirikwin. Niko ntabara bivuga niko njye mbyumva. Noneho nimba bivuga wo bafata ute? Nubutumwa bafata nti Shadibu na se na harya undi umbwiye ninde? String inde. Ngo nde. Strawberry. Ubutumwa kuri izo Slay Queen. Ubutumwa naba hano uko buri muntu buragira amahitamo ye n'akazi ke. Mu kazi kabo cyangwa se mu izina ryabo bubatse ntacyo ngiye mfite narenzaho. Buraniye amahitamo yabo bakomeza ubuzima bwabo kuko ntago nabacira urubanza. Wabigiye hiki? Ntacyo. Nta kintu wabigiraho? Ntacyo. Nimba ntacyo wabigiraho ugira ubutumwa bagenewe rero bwo bakomereze aho muri gahunda zabo ngiye nta kintu nawe ni gahunda nzima cyangwa si gahunda nzima ku giti cyanjye umuntu agira uko yumva ikintu kuri bo biteye n'icyo bibamariye ni nzima ariko buriya umukiriya afite amafaranga ye ntago aba ari ayawe nayo ni inyungu zabo ntago ngenzi icyo byamara kuko nese amafaranga kuko ntarayaryaho ni inyungu zabo ngiye nta nama nabaha kuko bakora ibyo bazi n'abantu bakuze nyine nawe ugiye ubibona iyi kampani yitezeho uwuhe musaruro bwo icyo bashobora kuzakora kikakubangamira ukababwira uti babakubite majagunge nkuye makange karenge niki iyi kampani ngereranyije n'ubu igihe mazemo no kwiri gukora bikomeje nk'uko aho bigeze ubu atari yamareshya mugeni atari ukubeshya abantu kuko igitangira nziko twazakuramo ikintu kigaragara kuri buri muntu wese uyirimo nk'ubu tagiye tufite kuri kampani niyi ni ugukurikiza amabwiriza oya target yawe wowe uvuga uti nge target mfite urugero no kuzajya mu minsi mike mfunze isambusa cyangwa target mfite ni shato hari nkamanuka buri abakobwa mukunda ibintu byizerega impamu ya muko kakamodoka nyine nawe urabyumva ukagakura muri company cyane bikomeye uteganye kuzagakuramo nko mu gihe kingana iki bwo nakangahe igihe kingana iki mu myaka ibiri nakabona igihe nkomeje gukora dukomeje imikorere yacu buri muntu yaba agafite mu myaka ibiri ubwo ngubwo ni nk'akamodoka kangahe buri modoka zirutana mu bice imodoka kangahe se ntagura imodoka nziza ntago bino yangahe byaterwa n'amafaranga mfite
nyine mu myaka 2 bikomeje gutyo wazaba ubonye imodoka miliyoni nk'esheshatu nge nayagunayigura ntakubeshye miliyoni 6 ubwo no kuvuga ngo mu mwaka ni miliyoni 6 ubwo mu kwezi ni 1000 bigera muri 1000 ubwo abazi imibare muhite mwumumenye mu myaka 2 azagura imodoka miliyoni 6 ariko biramutse bikomeje kugenda uko biri kugenda mu mwaka ubwo ni miliyoni 6 umwaka kugira amezi 12 itugabanyura menya amafaranga y'ukwezi ukahagaze si ubundi bune aya nibyo wiyewe hayi ikintu bita icyizere kandi ufite na courage muri wowe nta kidashoboka yes urakoze cyane hanga hari umwana wasokoje icyo bise uruhanika ruhanika impamo ya Mungu bimeze bite sawa se kumona kwitonda myaka y'ubukure bikaze cyane aho imbere ya kamera zirenga 5 uzabasha gukora ikintu kibi utanga umusaruro yeah kwitonda nta kintu bitwaye ariko cyangwa uzigira muri za filimi z'imico nyarwanda uje ubwira abakobwa uti dore igisabo dore kuboha inkanda iby'umuziki no gushamara ndakube ntakubeshye bitewe na firigo mbona urimo sha ntabyo uzabasha tu pamu ya Mungu cyangwa ya byose no kwiyaminia cyane ko nizo ndirimbo hari indirimbo zigenda zituje kimwe kwa nizigenda nyine harimo beat nyine ifuna ego indirimbo wumva ishobora kuzakugora kwa actingamo niza bicuranze mu buhe buryo cyangwa filimu utashobora kwitabira indirimbo yangu ari nko kumansoro akari byanjye ibyawe ni ibihe ibindi bisigaye ariko se wowe izi ndirimbo ziri trending uzifata ute urazivuga hiki ndirimbo ziri kutanga muri no minsi ko zivuga hiki gute ubona zigusigira uwe butumwa unatubwirizo ufocusing aho cyane tunga gatoya okay butumwa ni zihizo ndirimbo ni nyinshi hari izigezweho nzi ni samoya igare kawo kawo ya n'izindi nyinshi ariko kuvuga ngo ubutumwa muri izo ngizo navuze na zimwe zinsigira mu butumwa nta butumwa nkuramo kuri njye ku giti cyanjye ariko hari abandi bashobora kuba bakuramo ubutumwa izi ndirimbo ubona zigira izihe ngaruka ku rubyiruko by'umwihariko nimba nta butumwa burimo zigira ingaruka ziye sorry ntabwo navuze ngo nta butumwa burimo burimo ariko jyewe ntabwo nkuramo ariko hari abandi babukuramo impamvu we ntabwo ukuramo ni ukubera iki okay abantu ntabwo dutekereza kimwe kandi abantu twese ntabwo tubibona kimwe se nko busamoye nakuramo we butumwa ku giti cyanjye ariko hari uwo yibona akahita bati okay nkuyemo ubutumwa ubu ngubu nubu ariko kuri njyewe abatumwa nkuramo ko bikazira turirimbira nk'agace gatoya uzi kuri samoya twumva samoya kurimba ntabwo ari ibintu byanjye yamara se ko ntumva ibintu byose atari ibyawe kurimba ntabwo ari ibintu byanjye okay hari abakobwa berekanywe n'urwego rw'ubugenzacyaha ibi bintu warabyumvishe warabibonye bimeze bite ya narabyumvishe nanabibonye gucya ku ma social media bihitaho biriya wabyakiriye ute uko njye nabyakiriye icya mbere icyo nakuyemo biranaga n'indangagaciro by'abantu b'abanyarwanda ntabwo nabifashe neza gusa icyo nabashije kubona cyari nk'ikigare cyari nk'ikigare kandi akenshi nyine twe nk'urubyiruko akunda kutwigisha ntitukagendere mu kigare none ibi mugiyemo ntabwo mushobora kuzashiduka hajemo n'izindi ngeso muzabyitwaramo mute ya kuba turi kampani gutya ntabwo ari ukuvuga ngo turaza ngo baraza ngo bashaka abakobwa bajya muri kiripe bashaka abakobwa bajya muri filime ya tugira n'igihe cyo cy'amahugurwa nabyita nk'amahugurwa bakatwigisha imyitwarire myiza bakatwigisha nyine uburyo twakwitwara turamutse tugeze nyine muri izo action tugiyemo intumbero yawe muri iyi kampani cyangwa se muri iyi gurupe
ni iyihe? Ya intumbero yanjye ni nka tageti. Icya mbere nabigiyemo mbikunze numva hari aho nshaka kugera. Intumbero yanjye ni ukuba nakora cyane nkagera aho ngaho nshaka kugera. Ukoze cyane. Sorry, kamba shimire mwebwe mwese twabanye na Rindahiro Valence Papi. Iyi ni BTM TV. Nyamuneka wibuke usige kandi subscribe, tere comment kugira ngo ibitekerezo byanyu tuzabishingireho mu kiganiro gitaha. Turashaka no kuzasura aba bagize company aho bazaba bari ku maseta atandukanye tukareba imyitwarire yabo. Kuri kamera bose bati icupa ni inzoga situzinywa. Ifaranga ntacyo ridakoresha batari kibi sitwabikora. So rikambabwire ko impamvu zibi ari uko urubyiruko rugomba kwitinyuka kandi rugakuramo ku mufuka rugakora rutararikiye iby'abandi. Urumva ko by'umwihariko bavuga bati kuba twaragiye muri kampani hari byinshi byaturinze, cyane cyane ibishuko bikunze kwibasira abana b'abakobwa. Mukomeze mugubwe neza, Uwiteka barinde baye.